Uyu munsi ngiye kwasanura filime nshya yasohotse mu 2021 yitwa Rat Disaster. Murakaza neza kuri wa Rusko Fact. Dutangira n'umugabo witwa Sue ari kumwe n'abana be bari kujya gutega gari ya moshi. Sue akigera kuri gari ya moshi yatunguwe no kwasanga abantu benshi arangije abana n'umukobwa wamunaniye bita Ling ari guteretwa n'umwana wa Fandi. Muri ako kanya batereka indi gari ya moshi yagera mbere y'igihe, maze abakozi batangira kuyasina kugira ngo ihagarare. Imaze guhagarara biruka bajya kuyifungura, batunguwe no gusanga yuzuyemo imirambo y'abantu. Sue yahise ajya guhagarara mu idirishya kugira ngo abirebe neza, arangije abona imbeba nyinshi ziva muri gari ya moshi zikataka abantu. Bamara iyo gari ya moshi yabo nayo ihita itangira, Sue yisanga aragaze ku idirishya ry'ibanda. Ibanda ryahise ritangira kumwataka, umukobwa waza gukiza. Ibanda rihinduke ngo ryataka umukobwa akizwa n'undi musore witwa Mr. Du, nawe wari muri gari ya moshi. Umukobwa yahise atangira gushimira Mr. Du, Sue ajya gushaka umukobwa yamunaniye. Amugeze imbere atangira kumutuka, gusa umukobwa abwira sheri we tanga ko atamuzi. Ako kanya Fandi yahise atangira kubafata Sue bakajya kumufunga. Abasirikare barangije baramufata baramujyana. Bamujyanye mu cyumba batangira kumutuka, bagiye no kumukubita bumva umuntu batazi uburyo yageze muri iki cyumba. Abasirikare bahise bamusatira barangije baramwubura, gusa muri ako kanya bahita batakwa n'imbeba nyinshi. Sue wari uziritse amapingu atangira kubirebesha amaso ntacyo afite yakora. Ku rundi ruhande batwereka umugore asaba umugabo we kwica imbeba iri guteza imvururu muri parafo ya gari ya moshi. Maze umugabo arahaguruka atangira gukubita kuri parafo, kwa amahirwe make parafo yose ihita iriduka, maze imbeba zitangira kuwagwamo nk'imvura. Dusubiye kuri Sue, batwereka abasirikare bose imbeba zibamereye nabi. Ku mahirwe Sue agwa ku rufunguzo rw'amapingu ye, arangije arifungura ahita asohoka, gusa akigera muri gari ya moshi asanga imbeba zamaze abantu. Sue yahise ajya ku rundi ruhande asanga aho imbeba zitarahagera, arangije atangira kubwira abantu bose ko imbeba ziri kwica abantu. Abonye abantu bose bari kumusaba ko atinya imbeba ahita afata abana be barahunga, na Mr. Du aramukurikira. Ako kanya Sue akimara gusohoka yahise yinjira umugabo warewe n'imbeba, abagenzi bataraninyega ngo ahita yinjira ishyo ryazo. Babagabo basekaga Sue ko atinya imbeba, abaribo batangira kurira nk'abana. Twihuse batureka Mr. Du afasha abantu benshi uko ashoboye. Abonye ko imbeba ziri kuza zibasatira ahita afunga umuryango, gusa nabo bageze imbere basanga Fandi Park yabafungiranye, bituma bahera agati muri gari ya moshi. Sue yabonye ko imbeba zifite imbaraga nyinshi kandi ziri kurya n'imiryango, maze bahita batangira kwiga umutwe. Nyuma y'akanya Du avumbura ko bashobora gucika baciye hejuru ya gari ya moshi. Badatinze bose bahita batangira kurira, gusa umusore wa nyuma we ntibyamuhira, birangira ariwe n'imbeba. Ku rundi ruhande batwereka Fandi Park ategeka umuhungu we gutandukanya gari ya moshi. Ringa cyo byumva atangira kurashyiraho amubwira ko famiye iri inyuma, gusa atange birangira yitandukanye. Mr. Du yabonye ko batandukanye gari ya moshi arangije aburira abagenzi be. Akimara kwambuka Sue nawe aza amukurikiye n'umuhungu we. Ku bw'amahirwe Sue akizwa na Mr. Du habura gato ngo asigare inyuma. Dusubiye muri gari ya moshi, batereka abagenzi bose batakatanga bamushinja ko abiciye imiryango yabo. Paka kibona arangije arasa mu kirere agira ngo abakange, ababwira ko iyo badatandukanye gari ya moshi imbeba ziba zimaze kubica bose. Ako kanya umwe mu bandi yahise yikubita hasi, Ling amusuzumye asanga afite icyorezo atewe n'imbeba. Ling kuko ari umuganga ababwira ko iki cyorezo cyandura, abasaba ko bashyiramo kato abarewe n'imbeba bose. Sue nawe yitegereje umuhungu we asanga yariwe n'imbeba, maze ahita abwira abantu bose bari muri gari ya moshi ko azi umuti w'icyorezo, gusa ko biraza kubasaba guhagarara mu mujyi uri imbere kugira ngo ajye kuzana imiti mu bitaro byaho. Afande Paka yahise abyanga ababwira ko nibahagarara imbeba zirabatera. Umwe mu bandi ahita amufatiraho imbunda ategeka ingabo za Paka gushyira imbunda hasi. Afande abonye ko ubuzima bwe buri mu bibazo ahita asaba ingabo ze gushyira intwaro hasi. Nyuma batwereka gari ya moshi ihagarara kuri sitasiyo ya Shao. Sue n'umukobwa we n'abandi bagabo bane bahita bajya gushaka ibitaro birimo za vaccine. Sue mbere y'uko agenda umushoferi wa gari ya moshi yamuhaye amasaha abiri gusa, amubwira ko nibayarenza gari ya moshi irahita ibasiga. Twihuse batureka ba Sue bajya muri santere bagasanga umujyi wera abantu bose ari imirambo. Bageze n'imbere bahura n'imbeba nyinshi zabitambitse mu gicucu, bahita bamenya ko imbeba zitinya urumuri rw'izuba. Ba Sue babonye ko nta yindi nzira, barangije batangira kurira amatiyo. Bageze hejuru umwe mu basore bari kumwaranyira ahita agwa hasi. Imbeba zari sinzeye zihita zikanguka ziramwataka zihita zimwica. Dusubiye kuri gari ya moshi batureka abantu bose bafite ubwoba kubera amajwi y'ikintu kiri gukubitagura ku rugi. Umwe mu bashoferi agiye kureba asanga ari umuturage waho, bahita amufungurira. Atangira kubabwira uburyo imbeba zamaze igiturage cyose kandi ko zataka abantu nijoro. Ba Sue nabo bari batwereka batakwa n'imbeba nyinshi. Nyuma y'akanya barwana nazo bazicika Mr. Du avunitse. Bakinjira mu kizu cyari aho hafi batakwa na manager wacyo, gusa Sue amaze kumwibwira umugabo ahita yemera kujya kubereka aho ibitaro biri. Ku rundi ruhande batwereka abagabo bari gushwana basaba shoferi kugenda kuko bwari butangiye kwira. Umugore ari muri gari ya moshi yumvishaga gahamba rikaba Fandi ahita agenda afungura urugi, birangira imbeba zibariye bose, hasigara abari bari mu kato gusa. Dusubiye ku bitaro batwereka Sue agera kuri za vaccine, arangije arazihura zishyira mu kanzu yari yitwaje, gusa arimo asubira inyuma araduka yikubita hasi. Manager w'inyubako ahita amusaba ko yamufasha za vaccine. Sue yahise anagira umugabo za vaccine zose, mu gihe badu barangaye manager ahita bacika. Bageze n'imbere basanga umugabo yabafungiranye kugira ngo baribwe n'imbeba. Abasore bahise bakoresha imbaraga zabo maze babomora urugi. Bageze ku mugabo basanga yapfushije umuryango we wose. Badatinze bahita bamwaka za vaccine zabo, nabo bagenda bakurikiwe n'imbeba umuhanda wose. Nyuma batwereka ba Sue basanganirwa n'imirambo y'abantu basize kuri gari ya moshi. Batangiye kureba Ling ahita azafungura urugi, gusa batarishima nabwo bumva urusaku rw'imbeba ziri kuza zibasatira. Abantu bose batangiye guhunga binjira muri gari ya moshi.
su atari njira itaya atakwa na fande paka paka na njira itamuga kimiti yose usana watara ajira kure yatakwa na Mr. Du Du yesa amuga kimiti yose aranjira isubiza su mura kukanya gari ya moshi na iti tanja kwe mbiwa zaziri kuisatira su aranjira liru kanyja mri gari ya moshi Du wewa rea vuni tukuguru biranga biranjira liwe nimbeo tukui huse batulika mri gari ya moshi wale kuteni chinja manuwa sebanduye nyumaka nyabari kujenda gari ya moshi ya witi ya galara baje kure wa sangari wikontinua ibirimu muhanda ya ujia gari ya moshi yao kujena Su yesa sawa sori bose kuza kumufasha bagakuri kontena ibiri mu muhanda kusanyuma kanya abantu bose amubwira ko badashaka kuribwa n'imbeba Su utarufite ndi mahita majya kurwana kontineri wenyine Ringi na basagara bwira abantu bose bari muri gara moshi ko nibatinda hano barab Aba sori bose bahise basohoka batangira gufasha Mr. Su ibandira imwe nayo gizira ikabisa sori rya guhagarika imbeba nyuma kanya amaze gukuri kontineri mu muhanda basubira muri gara ya moshi Su asigara inyuma afashe icyuma gifungura muhanda kugira ngo gara ya moshi tambu gara ya moshi amaze gutambuka amaze Su azayikurikiye Usa kwa ya speed yari kujendara ihungi mbeba su ni ya basha kuyurira. Su awanyi kumbi wa zamojiza itaseza raba na ya wabigirako awakundi. Kanda hano ulefri mwetu kwa gada marigo chumunu wese ulurebje mumazu. Hewa jirugonu gusigara ikeni imba wakunze ifirim. Bye.